serutse misiyoni nziza y'umuryango mutagatifu inzira ninyabagendwa indwanyi nizo musaraba ziraserutse sekibi abuzi ntako iserukanye abasaseridoti beza bimbaduka n'abambasi inarumikwa zarurema ibiganda ku murimo nimuyiharambe iyo misozi n'ibipangu nimubitinye musengere shitani igende nimike Yezu mu bantu abakateshisite nimwumve mubatere ingabo mu bitugu kiriziya sa y'amabuye kiriziya n'imitima mizima bakristu b'ingeri zose kandi b'igihe cyose buri wese ashyiremo imbaraga paruwasi yacu ihorana ubuzima erega nimwe mubwirwa murangururire mu misozi nyirambubandi sakaza ayo majwi n'abataye bagaruke bongere basubirane ubuzima yubire ibatere kwibaza ishyaka mufitiye kiriziya n'umubano mwiza mufitanye nk'abasangiye umuryango babyeyi namwe mwirebe umuhamagaro wo kubyara ndetse no kurera abimana yabahaye erega nimwe mubwirwa mutoza abana gukunda imana ibikorwa by'urukundo kiriziya ihorana ubuzima yubire ibatere kwibaza ku mirerere mu bihe turimo dushyira imbaraga mu burezi paruwasi yacu ihorana ubuzima barangwa no kwemera dushimangira ubuvandimwe twubaka kiliziya yacu kwa mutagatifu Yohani Bosco Kimihurura kwa mutagatifu Dominico Mugatsata kwa Bikira Maria umwamikazi wa Kibeho Ijari kuri Sainte Famille zose z'abakristu